Twongere tubaye ikaze kuri igihe sport. Turizera ko aho muri mufite ibihe byiza cyane n'ibyiringiro Oze ugarutse kubana namwe ndi kumwe na mugenzi wanjye Jado Dukuze. Tugiye kugaruka gatoya kwihamagarwa gikipe y'igihugu Amavubi agomba kwitegura imikino y'igikombe cy'Afrika umunsi wa kane wa gatatu ndetse n'uwa kane akaba umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi Frank Thorsten Spittler akaba amaze guhamagara ikipe hano rwose ku cyicaro cya Ferwafa. Ndi kumwe na mugenzi wanjye rero Dukuze nk'uko nabibabwiye Dukuze umeze neza. Meze neza Amavubi yahamagawe turimo kimwe cya weekend kirimo imikino myinshi n'ibirori by'umupira w'amaguru n'indi mikino ubwo urumva ko abantu babishimye abasportifu. Abantu kabisa bameze neza. Yego. Hanyuma tudatindiye abantu umutoza ekipe y'igihugu Amavubi yamaze guhamagara urutonde rw'abakinnyi 38 by'agateganyo agomba kuzakuramo abo azifashisha ku mikino ibiri ya bene y'umunsi wa gatatu ndetse n'uwa kane mu gushaka itike y'igikombe cya Afurika cya 2025. Ni ikipe mu by'ukuri irimo amazina nk'ana 5 mashya ariko by'umwihariko uhereye harimo abasore bashyashya mu by'ukuri akaba harimo umusore bita ubwo ni ba rutayizamu kandi se te nubwa mbere abagaye wenda harimo ego duhereye wenda kuba abantu bazi hari ishimwa ni seti uheruka kubona ikipe muri Tunisia Olympique de Beja akaba yego ni seti abantu baramuzi yaherukaga gukina muri yagiye akinira ibyiciro by'abato atangije imyaka 23 barabyibuka basezerera Libya ihuye wenda niwe mukino twakibutsa abantu ni seti ubwo nawe akaba yahamagawe abandi ni Biramahire Abedi nawe yongeye kubonekamo nyuma y'igihe kinini nabwo Kamanda Serge nawe nabongeye guhamagarwa wa Gasogi kuko no kizari yahamagawe no kizari ariko akaba ubwo yongeye guko nawe yongeye kuza ego undi nawe urimo numusore bita Ngabo Nziza Pacifique cyangwa se Pasi wo muri polisi abantu nawe bibaza bavuga hagati no musore ko atari okay, nibyo muri polisi yagiye agera amahirwe agashyirwa mu kibuga ubundi ntakicazwa ko n'umwe mu bakinnyi bakiri bato afite impano nkekaga nayo nacyo umutoza yagarutse avuga ko yamuhamagaye kubera ko arimo arashaka kuzamura abakinnyi batoya bafite impano kugenda gutangira introduce yeah, kugira ngo agende abaha umwanya ariko namwe nimwe mu zina rya amazina yatunguranye mu guhamagarwa kuri ino kipe y'igihugu yes. Eko abandi bashya ni umusore ukina mu cyiciro cya mbere mu Busuwisi mu ikipe ya Yverdon Yverdon mu sport akaba yitwa Kari Jordan Marvin nahoze mbona rero rutayizamu uvuka tariki 7 kwakira 2021 ya no rutayizamu umwaka ushize ndumva ari yatekereje ubwa mbere ubwo mava yagitozwa na Carlos Ferrer birangira ataje kuko hari hakiri ibintu byinshi biromera avugwa se yaza ko afite umubyeyi umwe w'umunyarwanda akajya n'undi mubyeyi utari umunyarwanda ariko biganiriro nyuma yuko bikunze noneho neza akemera gukinira Amavubi yahise agira ikibazo kivune bivuze ko ino campaign ijya gutangira ino mikino yose twatangiye y'ubushize yo kujya mu gikombe cya Afurika yari kuyikina ariko yamaze igihe kinini adakina aza guhamagarwa nyuma ubu ngubu rero akaba yakize imvune ariko ntabwo arinjira neza mu ikipe ya mbere nabyo n'umutoza wa Trosen yavuze ati nyuma yo gukira arimo arakina mu barizavu ino minsi tugiye kumuzana turebe urwego ariho niba koko yahita yinjira mu ikipe ya mbere kuko twavugisha abaganga babo baratubwira ati nta kibazo yaza gusa kubona izina nk'iri ngiri ngira ngo abanyarwanda iyo hari n'umuntu n'ikiyongereho kimwe cyonyine ku busatirizi bw'Amavubi uzi ko nk'uyu musore George yaraje kwizera nibyo kina mu cyiciro cya kabiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko abantu baravuga bati aha tubonye rutayizamu uko buri kose arusha abahari hanyuma haza uyu musore kuba kina ikipe ya Rivedeni mu cyiciro cya mbere kuko iki ni cyiciro cya mbere mu Busuwisi yego ntabwo iri mu kipe ya mbere ubu ngubu nabonye isoko iri nko ku mwanya wa 10 ntabwo avuga ngo uko buri kose Busuwisi ntabwo ari ikipe Busuwisi ufite ikipe muri Champions League mu matsinda Young Boys mu yanasezera Galatasaray ni champion imwe muri champion zikomeye ku mugabane w'Uburayi byibura kuba ari hakina nkeka ko ari ryo zina mu bakinnyi bose dufite ukina mu ikipe ikomeye mu champion kuko abandi nubwo wenda twumva ngo umutsinzi yanjye akina muri Europa League ariko ureba igihugu akinamo ukareba ukabona ba mabende bakina muri Chypre abandi bakina aba uyu musore Jihad wenda nawe niwe wavuga ko akina muri Ukraine champion yenda kwisumbura ariko nawe kubera ibibazo by'intambara byabaye ubona ko yatakaje agaciro ni ukuvuga rero uyu musore Kari niyo abanyarwanda bagiye kureba urundi rutayizamu twari dutegereje cyangwa se twari twiteze cyane cyane ko ari kimwe mu bice u Rwanda rwaburagaho umukino twari nabonye ku mukino wa Nigeria yego cyane kabisa undi rero akaba ari umunyezamu Buhake Clement nayo wongeye guhamagarwa nyuma y'igihe kinini yasimbuye Maxime Huysens akaba umutoza nayo yavuze ko yamuhaye umwanya kugira ngo ashake ikipe mu gihe ubu ngubu
abona bitameze neza abandi buni babandi umusore mu kanya witwa Salim Abdallah ngirango ni Salim Abdallah wa Musanze abantu kuko urumva cyatumwe cyatumwe numva nibwo akiza mu Rwanda nta nubwo abanyarwanda benshi ngirango narufuze koze wani nguru zagiye zandi kujya muri Musanze bavuga ko ari umugande nabo abantu batanabitinzeho nabantu benshi navuga ngo uramutse utunguye aba sportif nka muri batanu kabaza uwitwa Abdallah Ramuzi akubwira ko batamuzi kuko nibwo akiza abantu bibazaga bati se umutoza yamubonye he yari kuri match wenda bakina na Bugesera yari ahari nibyo bibajije ariko ni rutahizamu mwiza ku bamuzi niba ari umunyarwanda nabyo ni byiza ntago ari na rutahizamu wakina afasha ba rutahizamu attacking midfielder ubwo ni nka wa mwanya muhajiri ari nawe ndariho Anicet ko umutoza yavuze ko kugeza kuno munsi aracyashaka undi mukinnyi avuga kuri uwo mwanya yavuze ati dufite Kevin niwe uhakina wenyine ndacyashaka atundi ni sahabu ushobora kuhakina ubwo nawe turamugarukaho wenda kubasigaye ariko ati ndacyashaka uti mukinnyi wakina kuri uwo mwanya kuko abandi bose njya mbona ndacyabagerageza ubu rero Abdallah abanyarwanda bazajya umwanya nabaje kugerageza kugira ngo bamurebe urwego ariho niba byakona cyangwa se bitakunda wenda icyo undi muntu yavuga wahamagawe n'Imana Ishimwe Emmanuel Mangwende ariko tutazi niba azaza kuko ni rutahizamu nako n'imyugariro ukina muri Chypre uzi ko ubushize nabwo wahamagawe ntaze kubera ikibazo cy'ibyangombwa bavuga bati aramutse asohotse muri Chypre bishobora kumugora gusubirayo barinda gufata izo risk eko nibiramuka bigeze yarabonye work permit byashoboka ko yaza gukinira ino kipe ariko niyo mpamvu nkeka ko bazanye Ishimwe Christian ubundi ngo byagenze ku mukino ushize biramutse byanze Christian arahari Claude arahari ubwo nta kibazo ikindi cyavuye muri iki kiganiro n'itangazamakuru birumvikana umutoza ntago yari kugenda tutamubajije kuri Hakim Sahau ndetse na FA Yoroke bamwe mu basore mu by'ukuri b'impressionnya abanyarwanda kuva bagera mu ikipe y'igihugu Amavubi babishimiye bemera ko ari abahanga ariko bose mu gusubiza umutoza wagati n'ibibazo bya discipline mu magambo make kuko noneho yageze nko kuri Yoroke aragati ubwo umuheruke yaraje arambeshya ambwira ko ari fit ahisha imvune ya yavuze wowe ati n'umutoza uciye mu kandi yaduciye imbere Murisa abanje avuga ati abo ba Murisa barambwiye bati batinya ko nujya ujya kuvuga abakinnyi ujya uvuga uti wenda ntitwamuhamagaye ushyiremo ka diplomasi abatinya nta diplomasi nshyiramo ati Rafael Yoroke yishe esprit ya ekipe ati kuri abo ubona twitwara kuri Nigeria siko dufite abakinnyi b'ibitangaza ubwo ntabwo tuyirusha abakinnyi ahubwo ni uko tugira icyo bita nyine dukora nka ekipe dukorana ati we yarabyishe rero ahisha imvune ku mpamvu itazwi agahisha imvune yatumye twikira imibare mu rubyiruko mukina aheruka gukina kuko namusimbuje hakiri kare cyane u Rwanda rwatsinzwemo na Benin ko yavuyemo muri half time ndabyibuka neza igitego kimwe ku busa ariko icyo gihe bamusimbuje muri half time aravuga ati buri ni kuvuga ati wenda yarapurasitema nagomba gukora siyeri nari gukora iyo nza kumenya ko yavunitse yaramurakariye twamubaje tuti se none se uzamurakarira kugeza ryari wenda ntajya azabona imbabazi aracyategereje aravuga ati ndacyategereje ati ntawamenya cyangwa se ati nigananjye no kuva muri ino kipe ubona ko agenda agakomozaho ati ubundi uzaza niwe wa niwe wenda ushobora kuzamufata cyangwa se ubutatu uzareba niba twamuhamagara cyane cyane ko amaze iminsi ane nitwara neza Rafael Yoroke kandi kuri wa mwanya yavuze ko afite ibibazo ubundi ni Hakim Sahabu nawe ni shu w'abanyarwanda we noneho ikintu we yamutatuye niba ariko nabyita muri za mvugo zacu ati birenze bya Yoroke yatuye umuhungu we kuri Hakim Sahabu ati birenze bya Yoroke ikindi uyu mwana ngo niyumva noneho byarangaje yarambwe yatangiye avuga ati ikintu sinzi ko mu gutoza kwanjye hari umukinnyi nigeze nganira nawe kenshi nkawe nka Hakim Sahabu ati naramuganirije cyane muha gatoza bungirije baraganiriza baba Murisa yewe muraza mu cyumba kimwe na kapiteni bashyira mu cyumba kimwe na kapiteni nawe ni jihadi fasha uyu murumuna wawe nawe ukoreho turebe atari ku muhungu guhinduka byarananiranye nawe nazijya azamubabarira kuko yahise anavuga ati ubushize ibyo yari yaranavunitse kuri Kola Pieroka mu minsi ishize ubu nibwo ari kugaruka ntarajya mu ikipe ya mbere kuko ari akantu yacometsemo aravuga ati ariko ari bihuha bivugwa ko ashobora kuba afite ikibazo cy'umutoza w'ikipe mu yandi magambo ati sinjye gusa ni ibintu bye urumva ko abo bakinnyi babiri mu by'ukuri ni abakinnyi ubundi abanyarwanda bakunda cyane impano ubundi abanyarwanda bakunda bazi n'umupira bazi umupira ukunda amatushe yabo ariko urumva ko umutoza we Trost ni ntago bagiye bize muri make ikintu cya discipline aho cyenyine bagaragaza esprit ya equipe kandi sinabahamagara ubwo uwo ngawo nawe ni no kumubaza kuri iyo kadi ni no kumubaza na Byiringiro Rage aho atangira aho gati ni umusore mwiza ati we imico urumva yaramaze kuvuga abandi imico itari myiza aheraho gati Byiringiro Rage we ni umusore mwiza w'imico mwiza we nta kibazo ngo he's a nice guy we ti we nari bi rwose
atari iki kibazo nawe ni nka taxi ndakumva ibisubizo ati bimusaba igihe kinini cyane kugira ngo amibintu namuhayo ati kandi nk'umuntu ukina hanze bisaba nyine uhitu wiadapte vuba vuba ati we rero bimutwara igihe kinini cyane kugira ngo yumve icyo umutoza mushakaho ni nko kumva ngo afata umupira wenda akanga utanga akizenguruka kugira ngo akabanza gucenga bangahe ugika ko ari nka byo yashatse kuvuga oya we ni ibintu byo mu kibuga we ni ibintu byo mu kibuga we ni mu kibuga ni tactique nyega ko ariyo mpamvu abantu bashaka guhita bumva impamvu akinisha gake witwa Ruboneka Bosco ahubwo agahitamo bamuherekeje kuko kuri match nyinshi nk'ano ku mahoro abantu baravugaga bati kuki Kevin atwi ni minota myinshi Bosco kuko yaramaze imitsi ari hejuru urabyibuka yaragiye ewa ari hejuru muri APR amaze rukwitwa neza ku mukino wa Azam ariko yamuhaye minota myinshi urumva ko abakinyi batinda mu mupira cyane ntago bumva ibigaragara ari nacyo bagiye yasize ahubwo abakinyi babiri bandi Muhajiri na Sefu ziko nabo bamubaje nta nubwo uri ku press conference ababazwaho nabo yabagarutse avuga ko Muhajiri cyo kiri clear pe ko Muhajiri we mutangaho ningero ajya kuvuga umuntu ukina hagati akavuga ati ni bimwe byanyu mu mbaza bamubaje Sefu ahita zari muzu Muhajiri ati Sefu nibyo uri umukinyi mwiza ariko ibyo ukeneye umaze no gukura amaze gukora ndimo ndayintroduza ko abanga ba Pacific wari na Komojeho ndimo ndayintroduza abakinyi bakiri bato bashobora kumuha solisiyo nk'izo ngo yampa ariko we imyaka iri hejuru ubuntu bivuze ngo ntago nyine mubara mu mibare yanjye ati nk'aba Muhajiri nyine n'abakinyi basa nk'aho bageze ku gasongi Muhajiri we ntago bahuje pe ntago bahuje ariko rero ni ibintu biri kiriya kandi Muhajiri burya yanahuje n'abatoza bakiye abazungu rero niba kiya bahuje abenshi bamushinja gukora ibintu byinshi ariko urumva ko muri make yaba rage yaba sefe ya Muhajiri we ntago ari vuba igishoboka cyo numvise kuri se kuri Sahabu na Rafael niba wenda ashobora kuba akonekereza ntabwo ari byo yavuze atekereza ati niba nkora approach wenda kwa kunda kwa bati mutoza mbabarira wenda ibi byabaye ntibizongera nyaka ko nakora akurikira ashobora guhita ahamagarwa ariko abo ngabo abakina imbere mu gihugu adahamagara byo biragoye cyane cyane ko yanakwiye gukina arimo arayikoresha ego mu kwitegura cyane kabisa ubwo akonako na kandi kantu nako twabwira abantu yavuze ko ari ekipe n'ubundi ari guhamagara ariko areba cyane iraho hafi akandi kanyuma dusorezaho dukuze ntago nabwo yari kuducika tutamubajije ku masezerano ubwo yari asoje umukino wa Nigeria yavuze ari ko ngiye n'amasezerano yanjye narangira mu kwa 12 nzigende twongiye kumaza se mutoza wari ukomeje ariko biragaragara ko agitsimbaraye urumva n'abantu nyuma batangiye bateranarize hagati byanze bikunze kwisabira amasezerano mashya ati wenda yasabe no kungizwa kuko arabona nge narabikubwiye ubushize nge n'ubwambe nari mbonye okay nabatozaga bibagake ubwambe nari mbonye umutoza w'amavuba cyane abantu bakamusaba amafoto pe agaciye kabisa macira mu musaba amafoto yari ameze neza ariko nabyo yabitanzeho ubusobanuro yavuze ariko natunguranye yavuze ati ngiye cyo mbona nuko Ferguson itaranyemera ati ntabwo yemera ko ndi umutoza ukwiye gutoza amavubi kugeza bati ngiye niko mbibona ntabwo ati nta muntu arabimbwira ariko uko mbibona biragaragara ko Firigo afite anyemera kugeza ubu ngubu ntiremera ko amudere White One wo kuba natoza mu kuyobora proje yawe yuko wenda ikipe iri urabona kwitwa neza ku twabigarutse igihe kinini inyuma igihe kinini nibwo tubona amavuba afite vibe ubu ikizere ni cyinshi abantu bose uca wose mu rwaga kizere ariko wese bamuzi afa ntiyemera ariko ati ntibanamvugishije uko abantu bumvaga ko wenda nyuma yari yateraga ibuye mu gihugu ari bigikurike ikivamo abati ntibanavugishe ati ngewe nibi nakomeza gutyo rwose ndabikomeje mu kwa 12 nzahita ni mpagarika gutoza atariko nta wamenya we ntaza wende byibura hanga yashyizemo room ya yuko biganiro yuko bishoboka yego amasezerano bayamuha ariko nanone still ukibaza impamvu ki kweza ko urungu nyine Ferguson aramuvugisha mugana wasanga itamwemera uko abivuze nawe yabyivugiye ati Ferguson ninyemera uzi umutoza ukoreye statement wangu federation ni ngoko boss wanjye boss wanjye ninyemera ntaganyemera ibintu kabisa ndakeka rero byavugiye muri iki kiganiro n'itangazamakuru mu by'ukuri cyari kigamije guhamagara ekipe y'igihugu igomba kwitegura imikino ya Benin mu gushaka itike y'igikombe cya Afurika nibyo ngibyo tubinyuzemo ikindi wamenye nuko wa mbere biteganyijwe yuko championnat irangira muri weekend ku wa mbere aribwo aba basore bagomba kwita batangira umwiherero birumvikana nyine n'abari imbere mu gihugu bagomba gutangira umwiherero kwitegura imikino ya Benin ari tariki 11 bazaba bari Côte d'Ivoire kuko niho Benin iri kwakirira imikino yayo hanyuma nyuma y'iminsi ne tariki 15 ku isaha ya 12 ni muri stade Amahoro mu mukino wo kwishyura kugeza ubu ngubu u Rwanda ruri mu itsinda rya kane ruri ku mwanya wa gatatu n'amanota 2 ku itsinda riyobowe na Nigeria n'amanota 4
na Libya no na Benin amanota atatu u Rwanda amanota 2 ndetse na Libya ifite inota 1 ingi ni je sport gubana natwe n'ibindi byose wifuza documentaire n'ibindi byose wifuza kabisa urafyanga kuri YouTube channel ya Igihe Sport amakuru yo ni kuri gihe akadomo ko mu ibisanzwe mukomeze kugira ibihe byiza cyane